Izina ubwaryo ryagutera ubwoba cyonyine. Gitangira filime n'izina dutanye naryo ryagutera ubwoba. Ibaze umuntu ugiye guhora kuwakunda sha, ako biteye agahinda guhora kuwukunda. Filime ira dutangiye gute rero? Aho dutangiye no kuba ari n'umukecuru, bisa nkaho rwose ari umukecuru ukuze cyane, bisa nkaho ari karyaso hakuno gusa, nkaho bisa nkaho ari ikirori bari kwitegura. Kurikira filime utuje kandi utuze, wa muntu uraje uryoherwe ya. Gusa iyi filime no mu bisekuruza by'iwanyu. Sasa ku ruhande hari bitaga Ebru ya. Ebru kızım. Ebru umwana wanjye. Usanga disi ni umugore agira umutima mwiza, gusa abakozi be abita nk'abana biwe kangabanya biri kubangamira se. Sehpanın üzerine koyalım. Hepsi burada dursun. Sasa bari kwitegura umwana wiwe cyangwa mo kimwe wabereye nyina wabo. Uyu munsi ngaragira birthday, yaragiye isabukuru y'amavuko. Sasa kuri ku ruhande ikindi cyabaye, hari undi waje. Balonlar falan. Siko ibintu byose usanga bisa nk'ibikijagaraye cyane. Gören de Ayşe'nin doğum günü kutlanıyor sanır. E, Tarık için Yeşim'in Ibuka ko uyu munsi kıymetli Tariki n'akazi kiwe yagahagaritse, yasohokanye bilmez gibi konuşma. Yasohokanye umwana kugira ngo ajye gucuruzinga Imana ari buze guhereza mushiki wiwe. Kaç gündür Niyo mpamvu uyu munsi atari buze kuza gupfa yapfa kuboneka. Yesu afite Tarık Bey gibi hayır. Ni abana bagera kuri babiri uyu mukecuru afite, gusa bakunda cyane, bari kubitegura cyane. Yine Ya. koskoca kadın için neden bu kadar hazırlık ben anlamış değilim. Uriya musaza wiwe ahora afata mushiki wiwe nk'aho akiri umwana. Iteka ryose ahora amujagarariye kubera ko ari wenyine agira, amukunda cyane, ngo afite mushiki we akunda kubi kubera ko ari wenyine afite. Dusanga ku ruhande wa musore wagiye gusohokana akana ka mushiki wiwe, dore ngaha bari kumwe. Ibintu byose uraza kubikunda aha ngaha. Zorundayım. Onkiye dushyaka na biriya. Çok sevinecek değil mi dayı? Mama si uyu munsi ntabwo araza kwishima cyane. Humura, ndabizi, ndaza gutuma ndakora ibyo ushoboye byose mama waze kwishima. Tutarsam kuş gibi uçar mıyım? Kereka hari ibyo byose nitubijyana nibwo mama arishima. Ya uçup gidersem? Ibyo arashaka byose turabijyana. Ya bir yanlış anlamazsam? Iteka ryose mba nifuza ikintu cyatuma mama yishima. İzin ver. Humura, naza gutuma mushiki wanjye yishima. Disi yakura ku ruhande, disi n'akana ka mushiki we agakunda cyane. Disi umusore mwiza utazi uko nsansa gutya. Hangi rengi? Wowe gutya genda uhitamo amabara ukunda. Mavi mi? Ndaza guhunza gukunda amabara ubururu Sarı ndetse n'umutuku mı? ndetse n'umuhondo. Bütün renkleri alabiliriz ama Ayo mabara akari menshi ra, turahitamo aya mabara. bir renk. Kırmızı. Kuko ukunda amabara ameze nk'aya mama wawe. Mana nyagasani, mama akunda umutuku. Elma şekerim benim. Mana nyagasani, ufite amaraso nk'aya mama wawe cyane muri wowe akurimo Ya. Yaşasın. Mbega onke yawe agatangaza. Ndetse akana ku ruhande, uyu ni mu Peki ben ni nyirarume. zaman anneme. Bose niryo tujya kureba mama, turagira mu rugo ryari kureba mama. Sasa ku ruhande hari agatelefoni kasonnye, reka tugire dutaye, bisa ngo batangiye kumuhamagara mu rugo, bari gutegura isabukuru ya mushiki wiwe. Sasa ku ruhande ikintu cyabaye. Toplantıyı. Gusa inama ntabwo nibuze kuba nayizamo, habaye ikirori cya mushiki wanjye, kandi ikintu cyose cyaba nta kintu na kimwe narutisha mushiki wanjye, ni wenyine agira mushiki we umwe akunda. Sasa ku ruhande hari akana, aho kari hari uwaje kukareba agahereza icyo bita impano. Ubundi bagiye gushimuta umwana hari ukuntu bamujijisha gutya. Hey, bisa nkaho bashaka gushimuta akana. Elimi tekrar Ya. Eğer Ali Uyu munsi Varsa- ntabwo nibuze kuba naboneka Silmi. kandi naribuze kwinjiza amafaranga menshi cyane. Takdir. Gusa ayo mafaranga ntabwo yarutisha umunsi wa mushiki wanjye, akunda mushiki we kube. Icyaba cyose ntabwo yaruta mushiki, ntabwo kiruta mushiki wiwe. Ibindi tuzavuga nijoro, gusa mushiki wanjye nta cyamuruta. Ako kanya buri umwana baramushimuse, karabaye, hahamagara Sefi wapi. Cem neredesin? Akana arakabura sasa. Hey! Bakita Ashi cyangwa Sefi. Hey! Umwana namubuze, sinzi wabwira iki mushiki wawe ko umwana wamubuze ha. Yeğenim Dore ngo umwana buradaydı. Bulamıyorum da. Mana yanjye, ntabwo ubonye mwishywa wanjye? 3 yaşında bir kız. Ntabwo ubonye umwana uri mu hagati y'imyaka igera kuri 3? Oya, umwana wawe ntabwo tumubonye kabisa. Abagabo b'indangare nkamwe, abuze umwana. Sasa ku ruhande. Yeğenim pardon. Yewe, umwana wanjye umujyanye he? Ako kanya dore ngo sasa ujyanye umwana ni umukobwa nkwi mvugira za mbega umukobwa mana asa nka nyina bwenge, nubwo nanjye nyimutekereza naramubona. Sasa kuri ikintu cyabaye, akana ku ruhande uduroro kajyanye n'uri hakuno ni umukobwa mwi. Njye ntabwo navuga za ngo bikunde mvugira za, nzajya mvuga ngo umukobwa nkwi uvugire za umukobwa ni mwiza. Igisore kirarebye kirahingama, haciye ingahe ako kanya nta kindi cyabaye. Hakuno ku ruhande hari uhari umukobwa wundi sasa w'agatangaza. Bakayım. Mbega ari kubwira ururabo ngo mbega ururabo rukonje. Yerin de güzel. Gusa ururabo ese ahantu ni heza ra, hararubereye. Sasa ku ruhande. Canın sıktı senin. Ese rurabo ninde wagushize hakuno ku ruhande? Gelin. Ese wari ubizi ko uri mwiza? Musaza ku ruhande akubwira ururabo ko ari rwiza. Semacığım, Ndakumva, musaza wanjye. ederim. Nizere ko umeze neza. Yok, henüz bir plan yok ama Şevki kesin Ntabwo nibuze ko ntabwo aramenya ko sasa bashaka kumutungura, ntabwo aramenya ko ari agatangaza nubwo azi ko isabukuru ye yabaye. Abi sana Iyo mpuze ntabwo ushaka kubona. gerçekten inanamıyorum. Sasa ako kanya yumvisha ari abantu bari gutongana. Her Dore ngo sasa urumva bari gutongana hari seferinde bu son n'ubwa nyuma na nyuma. yapacağım diyorsun. Sonra hiç söz vermemiş gibi yine Kuba ndyamana nawe ntabwo bivuze ko sasa ibintu byose nagusezeranyije nabikora. Ntabwo ndi imashini. Uretse manze numva ibintu biri kujya mbere ahangaha ku ruhande hari abari gutongana. Gusa abantu bari gupfa iki we? Yumvisha bari gutongana ati ibintu byo kuryamana. Umva, ceceka ariko. Basit bir sekreter Kubona sekreteri wawe parçası. Nifuze ko wajya uhora umfata nk'imashini yawe. Ona kadar Kuryamana nawe uko ubishaka kose, ibice by'umubiri byanjye byose wabigize nk'agakinisho kawe, urumva neza? Menya ko sasa Ben sonu aldattın, neler olabileceğini menya ko sasa musa düşünebiliyor musun? muramu wawe cyangwa mu kimwe umugo musa mu, ah, ikinyarwanda kirakomera shaho, niba ari muramu wiwe nuko. Sekreter, basit Umva nkubwire. bir sekreter parçası. Ntabwo ndi igikinisho cy'umubiri, ntabwo ndi igikinisho cyawe. Ona kadar düştün mü? Umubiri wanjye wugize igikinisho cyawe ya sasa ku ruhande. Şimdi bir öğren sonu aldattın, neler olabileceğini Kuba ndyamana nawe kuba nguca inyuma, menya ko sasa ngiye kuzaba nyinga iwanyu cyangwa mu kimwe umukazana w'umuryango w'iwanyu. düşünebiliyor musun? Menya ko umugore wawe avukana na chéri wanjye ya. Yeşim'in bir şey anladığı falan yok. Ahubwo se wajya usobanukirwa neza. Ama sen böyle bağırmaya Ntabwo umugore wanjye azigera bisobanukirwa. devam edersen her Ariko nukomeza kujya usakuza gutya, bazagira bamenye ko nyine dufitanye amabanga, tugira gutya tukaryamana. Dore ngo sasa umugore ari kubyumva byose, arumva ko umugabo we wagira gutya akiyaranja n'abandi bagore. Karabaye. Bursa, Tariki her şeyini kaybeder. naramuka abimenye, ibintu byose uzabimenya, uzabona umugore wawe nawe usubira mu cyaro iwanyu ujye kuba gatoki. Tarık zaten. Kuri feke Tariki urumva azabibwirwa n'iki? Ibintu byose nkora mbikorana ubwenge. Tanırsam sen de Tarık'la evlenip Yo kugira ngo Tariki abimenye, holdingin ortağı olma hayallerine veda nahitamo kugira ngo nkurangize, edersin. Ubundi wowe ugasezera ku buzima n'inzozi zawe zose urota zo kugira ngo uzashakane na Tahiri, kubera ko Tariki ushaka kuzabana nawe kubera amafaranga, nanjye nanjye mbana n'uriya mugore wanjye kubera mushaka amafaranga gusa. Nankörsün sen. Uvuze neza cyane. Nankör. Ndabizi ko uriya mugore wawe n'ubundi utamukunda. Değil Yeşim'le evlenmek. Iyo nza kuba ni nkawe uri kwimariye umuntu nkunda. Yanına yaklaşamazsın Rero nanjye uri kunyinisha gusa seni. kugira ngo uryamane nanjye gutya. Yanına. Urumva neza, uri ikintu cy'ikigwari gusa. Ben mi istedim evlenmeyi ben? Njye nawe urabizi ko duhuje intego. Ha? Ben mi istedim? Twese twimariye, twese njye nimariye kubera amafaranga. Sırf senin Nawe ushaka kwimarira Tariki kubera amafaranga, sevmediğin bir kadın kugira ngo uzabe umukire akataraboneka, ugire imigabane myinshi muri iyi kampani. Yaşıyorum ya. Hanyuma numara gusezerana na Tariki, hanyuma mutandukane, nanjye umugore wanjye ntabwo mukunda na gato, nta nubwo nifuza kuba yarambyariye, na kiriya cyana yambyariye ntabwo ngikunda, ka kana gatoya kajyanye na wa musore. Karabaye. Uyu niwe musaza wa Tariki, uyu niwe mushiki wa Tariki. Dore ngo umugore akifata birangararira, yumva umugabo wiwe bari kumusebya. Dore ngo sasa arabona umugore we. Wowe usanga kuva ryari, mada? Wowe usanga kuva ryari? Aman geldi. Mbega mbega umugabo ufite w'inyamaswa! Ibyo umugore byose yamukoreye, umugore wabo afite amafaranga. Şimdi ne yapacağız? Duydum acaba. Mbega umugabo w'inyamaswa mfite! Naba umuntu agira uyu mugabo. Filime iraha, umugore yarebye umugabo wiwe abura n'icyo yavuga. Sasa ahangaha hari abadakiranye, hari abakubitanye. Filime iraha, baracyari kurebana, kimwe kirareba ikindi, nta gihumbya. Ibaze kugira ngo abantu barebane ntibahumbye we! Aka kantu mukita ngo iki? Ese mushyashya wa onkiye we, bitse ko mwabaye ibi mwakwamye kari ko baraburiza. Seni Elif ablayla arıyordu. Ese ko kubareba bimeze nko kureba filime, bimeze nka za filime z'urukundo njya ndeba ya kana ku ruhande karabaserereje, ni ubwa mbere bahuye. Yewe, bimeze bite se? Ayşe'yi yalnız görünce Nitwa Tariko. Ailesini sordum. Aka kana rero nakabonye gutya ngira ngo kabuze umuryango wako kuko kari konyine, ndavuga ati kanjye gushakisha ababyeyi.